Mwebwe babita gute? None urashaka icyo kuri kumpagaritsa mu nzira? Ah, bon. Reka ndeba se basi umeze nk'umuntu wansuzuguye cyane se. Abasuzugura se baba bareba? Waba uzi wenda icyo naba nshaka kukubwira? Nawe se urashaka iki muri make? Ah, wenda icyo naba ngushakira se wampa nimero zawe tukazakivuganaho kuri telefone? Nimero se urazimaze iki? Ushobora kuba nshaka no kuguha akazi. Akazi? Eh, Si wowe wavamo boss wanjye? Cyane rwose. Amafaranga se agaragara ku muntu. Nta kibazo, reka ngo ariko ntimukajye mutangira abantu uko mwiboneye, ntabwo muba muzi gahunda zabo. Ni sawa, murakoze. Asi mwambi musi ariko ngo ntangira. Sawa sawa, urakoze cyane. Sawa. Ubwo nzabahamagara mbavugishe. Yego. Kutubaza ukuntu. Biri gupfira heza? Sinzi aho biri gupfira. Simuzi aho biri gupfira kandi aho uri gakora. Oya, ndagakora, ariko nyine biba biri aho ko yaba ndi gutekereza umuryango, ngatekereza ku kimwe, ntabwo biza. Ngombwa, ariko bagomba guhangayika kuko tuba tumeze. Ok, ndabibona. Noneho reka tube twicaye hano tugire ibyo tuvugana, kuko ndashaka guhita ngenda mpita. Ujya yese none Ese ndeba ntabwo uri urukumbuzi. kwikora mu bwanwa, urageye tutaganiriye. Tuganire iki se madamu? Ubu se ntabwo mba nkukumbuye? Heza. Ahantu hose. Nzi ko si iri joro twagize. Iri joro se gusa, nta n'irindi ryaza? Oya, rizaza, ariko umenye ko umuntu aba ananiwe ari mu kazi. Maze tugende nkubwire akantu ugiye kutubwira. Twicare hano. Gukora ikintu nshaka kukubwira. Igiki? Nyine urumva si uzaba murumuna wanjye wo mu cyaro se, Diane? Murumuna wawe? Yego. Bimeze bite? Yapfushije? Byagenze bite? Ya nyine numvaga twamuzana hano mu rugo akajya dufasha imirimo, tukamukura mu cyaro. Nyine akaba hari hano mu rugo, nta kibazo. Bariza se bagakora iki ko ndeba bamaze Bariza gukura? si abana, ni Bariza abana. na Rinka barahari. Buriya ni murumuna wanjye. Barakurupa bakagira ute, njya mbona rega bariza buriya bamaze no gukura, siko njya mbona buryo ubu bagiye mu kazi ngasanga batetse, abana bazi guteka imireti, None bazi se gukora buri tumuzanye hari kimwe. ikibazo? Tukamushakira n'akazi akazakora kuva mu cyaro. None se murumuna wawe ni uw'iki? Mbese. Kandi mwa bagore mwe muzikora. Bivuze ngo ntabwo ushaka ko muza? None se urazana murumuna wawe gute? Eh? Gute? Eh. Ntabwo ubishaka se mwiwe? Oya, sibyo, Liza arahari, Liza Liza avana. agize imyaka 13, azi guteka, arakoropa, akagira uti murumuna wawe ni uw'iki? Okay. Njye numvaga twamuzana hano tukamushakira n'akazi Nyine agakora, nimba ari cyo akava muri kiriya cyaro. Urabona icyaro ari Harya murumuna wawe afite imyaka ingana? Afite nka 18. 18, donc 18 niyo afite. Yego. Mada, so uzagire ngo sinakubwiye, ngiye nguhaye go ahead uzamuzane, ariko ikizaba nyuma y'icyo ntuzambwire Ni ngiye iki se sinakubwiye. wumva kizaba? Ntago mbizi ikizaba. Uri na mwiza rega, ariko nta n'icyaba Si se wiki ni igiki se ubwo ngo cyaba? Kereka we nuzana nyine ibintu abagabo bamwe mwihaye byo gutereta abantu Ibikisi? ukuntu. Ibikisi? Bimwe namwe mwadukanye ingeso mbi. Reka reka, nubwo meze uruhara rwose, ariko nyine. Ntabwo urasaza kuko n'uruhara nawe ucyari Ko agasore. muri iyi minsi usigaye, sinzi ukuntu usigaye uteye kabisa, siko nsigaye nkubona nkumva ndobye indi fi ya gatatu. Aya nawe Ni ukuri ntukabe. kw'Imana pe. So wese rega Usigaye uri ubwiza mwiza cyane. bw'umugore nyine ni amafaranga y'umugabo. Kabisa. Wambaye na Uranyemereye? neza, wambaye na neza. Uranyemereye? Eh, Uranyemereye? ntabwo ndabyumva neza, ariko nyine ewana. Kandi Ariko chéri nawe nayo mfite ahantu ndaza kubyemeye. kubyumvira, mfite ahantu ndaza kubyumvira. Andeka. Uko bimeze bite shaka? Ngewe rwose reka nkubwire, ndagukunze cyane pe. Ngewe ndumva nshaka kugusura. Ngewe rwose ndagukumbuye pe. Ubu nshaka kugera i Kigali, ibihuru by'intangange ndabihagiye pe, ni ukuri kw'Imana. Ahubwo mbwira gahunda nzaze kugusura. Nzaza ntari. Undi bubyemere rwose, ntugire ikibazo. Nyine ndabizi. Ndabizi uri bubyemere, ntabwo. Oya, ariko ntanabyemeye kwanza. Rega none se ni umuvandimwe Ese wanjye. ubundi wahakoze muri ubu bwanwa nkabura kutabyemera ra? Nyine ntabwo. Aha, Kandi ntabyemeye. ntabwo wampakane. Yewe, uzamuzane noneho jyana Ntabwo n'ingofero. nzamuhamagara se. Jyana nta kibazo, jyana n'ingofero mu nzu n'iri kote, ndi kumva byari bikimvunnye, sibyo? Noneho wowe, sibyo, genda ufate amazi muri dushe, uncire amazi muri dushe, ndaje noneho njya umva se, ndaje nyine nsange witeguye neza, ndaje tuhite tujya kuryama dore Ajya bwije. gushyira amazi muri dushe. Sawa, iravuba ndaje. Mu kwa kane, mu kwa kane nta kibazo, nzaza. Ahubwo se uzantekera ibiki ushaka, ko numva nkumva utuntu tw'uturyo turyoheye rwose, numva nkumbuye n'agaciro kabisa, inyama rwose mperuka kuzirya umwaka utaha. Njye rwose nzaza mu kwa kane muri ariya matariki ya mbere rwose, icyo gihe nshaka kuzaza. Nzaza nta kibazo. Sawa sawa, nzakuvugisha, reka ngere mu rugo hari utuntu ugiye gukora. Umva, wandangiye ahantu bita kwa Safari. Safari umwe mubumba amatafari cyangwa safari udoda? Udoda. Ufite abana babiri? B'abakobwa. Bose umwe duturanyira, reka tugende ntarebe makuyobore umwe kariho. Kumva n'imvura isa nk'iyisereka mbi. Yari ihise nyine. Ariko se ko umuyoboza ni amahoro, bimeze bite? Ni amahoro erega, buriya ni mukuru wanjye. Uriya niwe mukuru wawe? Ni mukuru wanjye. Yambwiraga ko afite murumuna we uba mu cyaro, ariko ntabwo twari tukuzi, gusa nyine muranasa. Ni njyewe nyine mvuye mu cyaro. Ni amahoro ariko nta kibazo. Papa wanjye se ko mbona byananiye? Simbona se waranashaje, ni uwo mu cyaro koko. Se ndeba wangiritse ra, iyo muwujugunya mukagura umushyashya. Erega wa mukobwa. Bagenda ibisanzwe, kariho ubwo ruritanga nta kibazo. Baratukwakire, baratukwakire. None se mama, ubu ngubu mama yabuze ukuntu uba ahantu heza, mama aba mu cyaro kuri? Sha mama ntabwo abizi, ariko nyine tuzamugira zino urako nta n'ibirenze. Birarenze, birarenze, umumama Ahubwo usanzwe. se mbese noneho ndabona nyine umusatsi wabaye. Ni murumuna wawe? Urabona se ko turi gusa? Turahuye, aranyoboza ngo agiye kwa mukuru we ntahazi ahandangira, andangiye numva ni hano, amuzana. Gusa nyine murasa pe, abavandimwe nibagira buri kintu bahuriyeho. Sha, urakoze kumurangira, urakoze nyine ngo muzaba n'inshuti ntayo. Gusa nyine nanjye birantunguye ukuntu mubonye gutyo. Uramubona ute se we? Ni umwana mwiza n'icyushyu ahubwo. Naze nyine muzamusirimure, dore n'umusatsi ukuntu umeze. Ese ko ndeba yarakaye? Murakajwe n'iki? Urashonje? Urugendo ruba ari rurerure. Ok, naze tugende tujye kumwakira, kandi urakoze kumuyobora muri muzaba inshuti. Ni ukuri rwose, nta kintu bifatika. Reka nanjye ngende, ubwo nzagaruka kubasura ndebe ko yamenyereye. Ego, urakoze. Chéri, Wi. ngwino nkubwire. Reka nze nari ndi kwitunganya mu nzu. Ariko nawe utinda mu nzu wagira ngo uri umukobwa. Mbese chéri, Se urambaza ngo chéri, habe no kumbaza ati umeze ute? Mbese uzi nawe ngiye kukubaza uti umeze ute? Ndaho. None se urabizi ko Diane yaje? Wa murumuna wawe? Yego, yaraje nimugoroba. Arara muri ino nzu yanjye. Sha, nyine yarananirwe ahita ajya kuryama, urabizi ibyo mu cyaro. Ko none Ahubwo reka nze muhamagare. Namwe mugira amabanga menshi cyane numva. Ndaje n'ubundi muhamagare aze yagusuhuze. Diane, ese Diane murumuna wawe ntanazi? Uramumenya? Nawe urankanguye. Uramumenya se kandi? Ubuse kuki unkanguye koko? Ok, basa. Ubundi se wabyutse ryari? Diane! Diane! Ngwino usuhuze beau-frère. Umva yaje. Diane ntabwo nari muzi jewe bene wanyu. Uraje umumenye, uraje umumenye, humura yaje. Suhuza beau-frère wawe. Muraho Diane? Yewe Diane. Uyu niyo Diane mwambwiraga, yeza akuzwe. Ya, wamenyereye se? Wamenyereye? Si ukuyemo inkweto wazambaye? Ibi bizagenda neza. Dore rero ni muramu wawe, kugira ngo nyine wamubwire. Uyu niwe Diane najyaga numva. Yego. Aha Diane rero kugira ngo mubwire, rero nagira ngo mubwire rwose, ntabwo nagiye nakumvaga, ariko numva ko nyine ntaragusobanukirwa neza, ariko nyine ndagira ngo mubwire tuhawe ikaze mu rugo rwacu, na madamu wanjye. Njyewe ntabwo nari nkuzi cyane cyane, gusa naje gufata irembo nsanga ntabwo muhari nyine, mbese sinzi ngo ni ahantu mwari mwagiye, niko numvishe. Ubwo rero tuguhaye ikaze mu rugo rwacu, hano turumva. Bagira nyine ariko Diane. Diane, ndizera neza ko uri kumva, ariko siko ndeba ugifite ubuturage bwinshi Gira ariko hino twegerane. buzagabanuka. Ariko kuko ufite ubwoba. Nakubwiye, hano turi umuryango, nta kibazo, umuryango wacu turashima Imana, urabizi ko mukuru wawe afite akazi. Bari kureba muri kamera. Ninde se? Uyu. Kureba muri kamera. Uzi ko ibyo bintu bitaba byemewe man kurebamo man? Mbese ufite ikibazo ki? Nari ndi kureba Diane. Umureba muri kamera wowe. Wandebye urareba Diane. Ufite ikibazo ki? Cyane umuntu ugiye kwereka inzu. None mwe mubigeze. Okay, wewe ubwo we baseriye. Ari ready? Okay, twagiye, action. Nyine turi umuryango, mu mukuru wawe yarajya akubwira ko turi umuryango, dufite abana babiri b'abakobwa, uwitwa Liza n'uwitwa Rinka, urabizi turabafite. Ubwo rero ndizera ko uzababanira neza nabo bakakubanira neza, abana bacu bagira Ok, reka ikinyabupfura. tumwereke Linka na Liza bazamusuhuze. Hamagara hamagara. Linka! Liza! Muze murebe tantine wanyu. Yitwa Diane, ni tantine wanyu. Mujye mumwubaha ntimukamusuzugure, sibyo? Muze mwicare hano impande. Mwicare hano nta kibazo. Ase ubundi mwiriwe mu Mujye mumwisanzuraho nta kibazo, sibyo? Egera mama wawe baganiriza rero. Ni umunyamakuru uriho ukuntu umeze. Wirute se? Ku ishuri se biragenda? Neza. Ni iziki se? Ni iziki uyu munsi? Ni iziki ko utaheruka kutubwira ikintu mwiza? Ariko Linka, mperutse kumva ku kigo bampamagara ngo sha ngo wagize amanota meza ngo muri test. Nibyo mperuka kumva, buriya sinzi. Mama wawe se yarabizi ko wagize amanota meza muri test? Sa ntabyo yambwiye pe. Ahubwo Linka, uyu we rero Liza wacu rero ari kuzana amanota Mbese niba makeya. ataguhamagaye, ndaguhamagaye. Nyine urareba mwarimu wabo yagize gutya arampamagara, arambwira ati: "Umwana wawe rwose ndi kubona muri kongera kuru cyane, ndi kubona imibare yamunaniraga arimo kuyitsinda." Linka n'ubundi Buri ni kimwe cyose umwana mbona ko mwiza, yagitsinze. arumva gusa Ariko rero Liza we sinzi ikibazo afite. Niko biri kugenda gute kutambwira ukuntu biba biri kugenda? Nta kibazo, nawe tuzagenda tumuganiriza, bizagenda neza. Nta mwarimu wakuru wamushakiye se? Turaza kumushaka. Ariko se si wambwiye ngo mukuru wawe? Ariko uratawe ntiwajya udufashiriza bano bana bacu kubigisha? Iyi wajya ubafasha kubera Mperutse kumva ko ukaba ubafasha ibyo bazi. Siziyemu, ariko ntaribi wajya ubafasha wenda bakagera usi wakirirwa ushaka umukozi wa kuru kandi murumuna wawe yaje. Rero chéri. Ambo rero reka nkubwire. Biga mu wa kangahe? Uyu yiga mu mwaka wa gatandatu, Liza nawe ageze mu mwaka wa gatanu. Uri kumva ni byinshi nyine wagira wowe rero. Ngiye kubasigana n'uyu Diane, mube muganira mumenyerane n'abana. Njye ngiye mu turimo nyine pe. Ugiye mu gikoni, agenda urebe ko biriya biryo bitanashirira, tuze Kandi kurya ngiye. saa 3 zirageze. Kandi ngiye. Liza kutagamba kandi ntuzi uzi kuvuga we na ntuzi. Mbese uyu muntu mwamubonye gute? Ngo ni murumuna wa mama wanyu, ko mutagira ikintu muvuga? Ko mutagira ikintu mumbwira kuri murumuna wa mama wanyu? Mwamubonye, ariko hari ukuntu mwambwiraga ngo muri hafi no kujya mu ntara, ngo sinzi ngo muzajya nyine kubareba, simbizi. Ese ubu ntabwo mushonje? Mugende murebe. Ariko se mama wanyu buriya ashobora kuba yahishije nabi. Mugende murebe ko ibyo byahiye. Mwibuke uyu munsi mwarimu wanyu yambwiye ko mufite homework aho, kandi mugende. Umva se, nyegera gatoya nkubwire kuko wowe bakuboneye nyine, njye nakubonye buriya. Ariko rero uri na mwiza, uri mwiza. Reba izi nzara zawe, uzi ko zirusha mukuru wawe. Ubu se ubundi wabaga mu cyaro cyangwa ni ukubeshya? Menya wabaga muri Kigali, niwo wabaga muri Kigali, siko ndeba uba ufite udusoni twinshi. Jya undeba, njye ndi bofu wawe, ndi bofu wawe. Uzakubwira hano cyose ujye ucyumva nka bofu wawe, sibyo? Ubu mukuru wawe araje agusabe kuzanshimisha kandi ntabwo uzabyanga, ndabizi neza azabikubwira. Ese ko ndeba uba ufite ikibazo? Ufite ikihe kibazo? Ntacyo. Aho yawe ntukagire ikibazo. None se ko wagera iwacu uzajya wisanzura, televiziyo irebe, niba utararebaga na televiziyo mu cyaro. Hano muraho se ko mutavuga? Uyu ni nde se? Umumama wayoboye. Umumama wigeze kuyobora. Akuyobora ye? Yanyuze ejo dukuze. Ngo njye rero reka bangiye nigire no mu nzu ndebe ko hari icyo bahishije. Ubwo rero sawa, reka bangiye, ariko ubitekerezeho mu kanya usange ko yewe. Ese mumbanye mukagenda mushyize mu Oya, nta kibazo, uretse ko hano ari mu rugo, ari iwanjye, nta ribi. Reka bangiye mu gikari. Ese byari bimeze gute ngo wa mukuru wawe ko ndeba ari mwiza cyane? Njye nzabishobora. Biragenda bimeze gusubira mu cyaro aka kanya se bigenze bite? Kigali iragucanze? Uriya mugabo wa mukuru wanjye. bishoboka nkaba mukuru wawe. Njyewe ngiye kubwira mukuru wanjye ko nisubiranye. Oya, ntabwo wakora, ahubwo wowe ni umwana umugabo wa mukuru wawe, urabona ko ari umugabo mwiza, afite ifaranga, nta kibazo afite, ni umwana. Ahubwo wowe mugushe neza, umuterete, urumva? Oya, nyumva ibyo nisubira nibyo. Kubona Rega mukuru wawe wumve ko wanjye mwatangira. Ni mukuru wawe, ariko nawe ukeneye kwiyubaka, kubaka ubuzima. Wowe ahubwo mushakishe uburyo ki umutereta, kuko nawe azaguhindurira ubuzima. Nawe afite ifaranga, umuntu ubasha kubaka inzu imeze gutya muri Kigali aba ari umusirimu. Uzi noneho wowe kubera ko yaba aje akigukunda, akiguharaye, uzi ibintu yagukorera mukuru wawe agafite agaciro. Reka nongeye kumubwira ko nanjye nta telefone mfite, kugira ngo iyo telefone turebe ko byonyine ndazabona. Ibyo byo wowe, kubera nk'uko yatangiye kukubwira ngo uri mwiza, wowe nagukoraho ntukazagira ibyo bitaraza. Wowe ugiye kumubwira ujye mu kugukoraho nyine, ujye umera nk'umuntu nta kibazo ufite, ahubwo nawe ukomeze gukora utuntu neza tumugusha neza. Ubwo ubundi nawe byo icyaro uzahita ugisiga hirya iriya, uzahita uba umunyamujyi. Nta kibazo. Inama nkugire uzazikurikize. Yaratangiye kujya ambwira ngo itwara akantu twiza gushoboka, ubu se nabaga mu cyaro. Erega mukuru wawe nubwo yahuye n'umugabo ufite ifaranga, mukuru wawe ntabwo ari mwiza kukurusha. Ese urabona iyo nzobe yawe, urabona ukuntu usa neza, ninde mugabo wakwitesha? Wowe ubwiza bwawe Si ntukabupfushe ibijumba ubusa. niriraga se? Ni ibijumba waryaga, none utekereza ubwo urya ibijumba ugiye kurya ifiriti byagenda gutya, noneho inzobe yahita yaka ukagenda ukamera nk'abazungu nyine bose tuziranye. Njyaga mu muhanda, uriya mugabo wa mukuru wanjye. Nk'umwana, reka hano umwana wo guta umutsima, wowe uzagerageza uburyo ki ubikora mu ibanga, mukuru wawe abimenye ntibyaba, ntabwo byaba bikiri bizima. Rero baye, ngenda ndashonje, ngiye kurya. Reka nyine nanjye nahe nyine inama nakugiraga, ntuzaba umwasama, wowe uzamenye ubwenge. Nta kibazo. Nawe uzagira icyo wigezaho muri uno mujyi, n'umujyi kuba ubamo ufite. Baye, nzagura inzu. Yego, kuri etaje wanjye. Bayi. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say.